Tubifurije kuzagira umuryango urimo papa urimo mama ndetse n'abana tubifurije kuzabyara abahungu mukabyara abakobwa mukabyara abahungu n'abakobwa abana bose barangana icyo tubifuriza ni ukuzabyara abo mushoboye kurera muzabyara abana bazabaho kandi babeho mu buzima bwiza butandukanye n'ubwo mwebwe mwabayemo iki gikorwa rero mwaje gukora uyu munsi ni igikorwa giteganywa n'amategeko ni itegeko rigenga umuryango n'abantu mu ngingo y'ijana 66 ivuga ko gushyingiranwa kwemewe ni ugushyingiranwa kwabaye hagati y'umugabo umwe n'umugore umwe kandi bikabera imbere y'umwanditsi w'irangamimerere iyo mpamvu uyu munsi mwaje hano kugira ngo tubafashe kugira ngo tubemere kubashyingira rero hari ibyo tubasaba muri itegeko rigenga umuryango n'abantu mu ngingo y'ijana 68 ivuga ko nibura imyaka yo gushyingirwa ari 21 ntabwo itegeko ryacu ritwemerera gushyingira abana ni uguhera nibura ku myaka 21 niyo mpamvu iyo mwaje hano kudusaba ko tubashyingira tubasaba ibyemezo by'amavuko ibyemezo by'amavuko tuba tugira ngo twemeze imyaka yanyu mwebwe rero tumaze kubisuzuma twasanze nta nzitizi mufite zatuma tutabashyingira iki gikorwa mwahisemo uyu munsi ni igikorwa gifite ingaruka ariko ingaruka nziza ni igikorwa mwahisemo kigiye guhindura ubuzima bwanyu mwahinduye irangamimerere yanyu mwari abasiribateri none uyu munsi mugiye kugira uwo wemerewe kubana nawe uku guhindura irangamimerere yanyu rero hari ibikorwa mugiye gukora mutari musanzwe mukora mu gihe mwari abasiribateri hari imirimo ikomoka kuri kino cyemezo mwafashe cyo gushyingiranwa ku buryo bwemewe n'amategeko hari ibyo ugiye gukora utari usanzwe ukora ariko biroroshye ntimugire ubwoba mufite inshingano zo gufashanya hagati yanyu umugore uri umufasha w'umugabo wawe n'umugabo uri umufasha w'umugore wawe mugomba gufashanya mugamije kugira ngo urugo rwanyu rutere imbere muri iri tegeko rigenga umuryango n'abantu kandi mu ngingo ya 203 ivuga ko abashyingiranywe bemera inshingano yo kwita ku bana bazabyara no kubarera itegeko ritugira inama ko tugomba kubarera twisunze indangagaciro z'umuco nyarwanda niba ufite umugambi wo kuzubaka urugo ukaba umukene nakugira inama yuko ubireka ukigenda todo urabivugaho iki wemeye gushinga urugo ukazaba umukire nibyo nkwifuriza rwose ingo zikene ntibizabeho ntimuzubake ingo zikennye reka tubifurize ko muzagira ingo zikize ingo zifite ubushobozi uko mugenda mumarana iminsi mubana mu rugo rwanyu niko urukundo rwakagombye kuba rwaguka ruba rugari ntimuzagire urukundo rukura nk'isabune urya isabune uko uyimeshesha niko ishira isabune uko uyibika niko igenda igira ikintu igabanukaho urukundo rwanyu rero ntiruzakure nk'isabune hanyuma icya nyuma ni ukugira indangagaciro y'ubunyangamugayo iyo utari inyangamugayo mu muryango mu rugo bishobora gutuma rwose urugo rukunanira ushobora guhindura imyifatire imyitwarire ugahinduka uko wari umeze ukaba undi muntu kubera kubura ubunyangamugayo kubaka urugo rero ntabwo ari ugukina ariko biroroshye ntimugire ubwoba tubifurije kuzagira ingo nziza tubifurije kuzagira ingo zifite icyerekezo kiganisha ku iterambere murakoze cyane reka nsabe Nyatanyi Todo na Nyirategura Donata ko mwakwigira ejuru mukarahira hanyuma mukadusinyira muri bino bitabo tugasoza njyewe Theodore Nyatanyi maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Nyirategura Donata umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya njyewe Nyirategura Donata maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Nyatanyi Theodore umbera umugabo
tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Mugambira Etienne, umwanditsi w'irangamimerero w'umurenge wa Nyakabanda, maze kumva amasezerano ya Nyatanyi Todo na Nyirategura Donata bagiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko kuvuga Nyatanyi Todo na Nyirategura Donata bashyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. Theodore Nyatanyi ndagukunda kandi nzagukunda by'iteka, ntabwo uzigera wicuza ku mahitamo yawe. Nyirategura Donata, umugore mwiza, ndagukunda. Umudamu nahisemo umwenda wakora, umukobwa w'umuco, umukobwa usabana, umukobwa wizihiye urugo. Numva aricyo cyatumye guhitamo umukobwa. Akase, nagukundiye ko uri imfura, uranyubaha kandi uratuje. Uri umugabo mwiza. Murakoze. Nanjye ndagukunda, umukobwa ufite indangagaciro zinyuze umugabo, indangagaciro z'umukobwa warezwe kandi warezwe neza. Nshima ko buri munsi dufashe umwanzuro wo kubana ku mbuto, kandi dusabimana ko izatuma kugira urugo rwiza. Sheri, nzakubaha, nzagukunda kandi nzakubahesha aho uri hose n'aho ndi hose. Murakoze. Sheri, ni ukuri sinkubeshya, uri mu bakobwa nabonye ubona ko nagiraho umushinga wo kuba nava mu busore. Ndashimira Imana uyu munsi ko icyo tubigezeho. Ni ukwishimira uyu munsi, dusaba Imana ko izakomeza kutuba imbere mu rugendo rushya dutangiye. Amen. Rushyashya Mana, uzabagende imbere mu rugo rwanyu, bazabagire nyambere. Ibyo byose turabigusabye kandi umunsi wose turagushinze Mana, tugende imbere, gahunda yawe yose igende neza. Ibyo turabigusabye mu izina rya Yesu. Amata y'ababyeyi urayasize, wemeye gukamisha, dore uduhaye umwaka.
turabifuriza urugo ruhire muzabyare muheke guhera ubu kugeza n'iteka ryose uwiteka ajya abana namwe turabifuriza urugo ruhire muzabyare muheke guhera ubu kugeza n'iteka ryose uwiteka ajya abana namwe beka Monesa muyemeza kushinga urugo urugo burya dukundwa n'uwiteka icyo cyatumye muri edeni uwiteka avuga ati sikiza kumuna ba wenyine amuremera umufasha bombi bake bamarana irungu namwe mwembi mwahisemo Uzajyamo fashanya muri byose bisabye witeka cyabana namwe ururu ko mutangiye ubu kandi bibiri ravuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se nande na nyina ese kuki ugomba gusiga so na nyoko kandi ukabana n'umugore wawe reka nkubwire yuko urukundo ruturuka kuri Kristo nirwo rutuma abashakanye babana mu mahoro kandi iyo abagabo n'abagore bagitangira kubana n'inshingano yabo ko baba bagomba kwitanga ku mana mwene data Theodore nawe mushiki wanjye Donata Uyu munsi mugiye gufatanywa habaye isezerano ryo kuzabana iminsi yose yo kubaho kwanyu. Mugiye kwiga imibereho y'abashyingiranwa. Ntago ibyo ubuzima mwari murimo bugiye guhinduka. Imyitwarire, imibanire bigiye guhinduka. N'imyifatire niyo mpamvu byitwa ishuri umwaka wa mbere muzabana uzaba ari umwaka wo kugira ibyo mumenya niwo mwaka umugabo n'umugore bigana mingeso ariko ku bantu bageze mu ishuri hano ndagira ngo mbabwire ko iyo wize amashuri abanza nabi imyigire yawe yose izama ikibazo abantu hano barabihamya ko ibyo ndi kuvuga ari ukuri iyo utize muri ya mashuri y'incuke neza ntiwige primaire neza ngo baguforume neza muri secondaire birakugora wagera muri kaminuza bikarushaho kukugora uwize neza nuwize mbere nuwize mu itangiriro bakaguha urufatiro rwiza rwo kuziga andi masomo akomeye Donata uranyumva icyo nshaka kumvikanisha aho ngaho ndashaka kwerekana yuko wa mwaka wa mbere ari umwaka ugomba kwitonderwa cyane kwigana ingeso nk'uko umwana yiga ibyigisho mu ishuri ni mutyo rero muri uwo mwaka wa mbere wo gushyingiranwa kwanyu he kuzagira ibintu byonona umunezero wanyu muzabane nituvuga ngo tuzabana iteka mu kanya mugiye kubitubwira hano murabivugira mu ruhame tuzabana iteka bivuze ngo kubana birenze kubana mu cyumba gusa harimo kubana no muri bya bindi byose twaganiriye nge namwe mu mwiherero twagiranye rero iyo mibereho y'abashyingiranwe mugomba kuyisobanukirwa kandi iyo mibereho urabona mu ishuri bisanzwe turiga bakaduha icyo bita impamya bumenyi cyangwa ubushobozi ariko mu mibereho y'abashyingiranwe byo birakomeza ndasaba Imana kugira ngo izabane namwe kandi mumenye ko muri kwiga ishuri ritazarangira amen
ntago rizagenza rite ntabwo rizarangira kugira rero ngo muzabashe kuri bamwe iteka kuko nta certificate muzahabwa Yesu ni uzayibaha kuri wa munsi mukwiye kubaka urugo rwanyu ku rukundo rukundo nyakuri icyakora ngo rubasha kuba rubonerana rusa n'isarabwayi ariko ngo kwera kwarwo kukaba kukiri guke cyane niyo mpamvu umwanditsi umwe yaravuze ngo abantu benshi bamenya ko urukundo rufite agaciro iyo rugeragejwe iyo rutarageragezwa ntabwo umenya ko rufite agaciro bimwe mu birugerageza rero mbibabwire harimo imiterere yanyu muwa mufite bitandukanye harimo ubukene harimo uburwayi harimo kubura urubyaro harimo ibibazo by'abaturanye n'imiryango hari ibibazo byinshi biza byibasiye umuryango iyo rero udafite urukundo ibyo birakuganza none mwaje gusezerana iki hano mwaje hano ngira ngo pasteri abafatanisha ibiganza muzibere mu bintu birabagirana mu nzu nziza mufite akazi mufite urubyaro ibintu byose ari byiza nicyo mwaje gukora hano oya na ndashaka kubaha inama ngo mwubake ku rugo rushingiye ku rukundo nyakuri urukundo rwa Kristo kugira ngo nimunageragezwa inzu yanyu izabe yubatse ku rutare mugiye gusezerana kuzabana iteka mu byiza no mu bibi gusezerana kuzabana mukize cyangwa mukenye mugiye gusezerana kuzabana mumerewe neza cyangwa mumerewe nabi mubyaye cyangwa mutabyaye ariko urukundo rwanyu nirugeragezwa muzasaba Imana ibahe kwihangana Pawulo yaravuze ngo urukundo rwa mbere rw'Abakorinto gice cya 13 urukundo rurihangana rukagira neza tirugira ishyari tirwishimira gukiranirwa kw'abandi tiruhutiraho tirushaka ibyarwo rwihanganira byose rwizera byose rubabarira byose ndona urabyumva Teodo urwo rukundo rumeze rutyo Pawulo yaranditse ngo ntabwo ruzashira Donatana atabyara Donatana niba mwirukana ku kazi Donatana agira ubumuga uzakomeza umukunde urabyemera se nibyo ugiye gusezerana hano ndeka nsoze ubwo ibyinshi narabibabwiye nirirwanye nabo Jewe Nyatanyi Theodore nsezeranye imbere y'Imana ihoraho n'imbere y'abahamya bangana batya ko wowe nyirategura Donata uhereye uyu munsi ujyanye ngo umbere umugore w'isezerano nanjye nkakubera umugabo w'indahemuka nzajya ngukunda nzajya nguhumuriza nzajya nguhesha icyubahiro kigukwiriye nzajya ngukunda ngukundwa kaze uri muzima cyangwa urwaye dukize cyangwa dukennye tumerewe neza cyangwa tumerewe nabi tubyaye cyangwa tutabyaye ngusezeraniye ko nta wundi mugore nzigera nguharika igihe twembi tuzaba tukiriho nkuko itegeko ry'Imana riri tuzabana iteka kandi ngusezeraniye ko ntazigera ntezuka kugukunda njyewe nyirategura Donata sezeranye imbere y'Imana ihoraho imbere y'abahamya bangana batya ko we Nyatanyi Theodore uhereye uyu munsi ujyanye kumbera umugabo w'isezerano nanjye nkakubera umugore w'indahemuka
nzajya ngukunda nzajya nguhumuriza nzajya nguhesha icyubahiro kigukwiriye nzajya ngukunda ukundwa akazi uri muzima cyangwa urwaye dukize cyangwa dukennye tumerewe neza cyangwa tumerewe nabi tubyaye cyangwa tutabyaye usezeraniye ko nta wundi mugabo nzigera nguhareka igihe twembi tuzaba tukiriho nk'uko itegeko ry'Imana riri tuzabana iteka kandi ngusezeraniye ko nzigera ntezuka kugukunda nanjye nkurikije amasezerano mumaze kugirana mwembi ku bushake kubw'ububasha nahawe n'itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi ntangaje ku mugaragaro kandi nemeje ko uhereye uyu mwanya wowe Nyatanyi Theodore ubaye umugabo w'isezerano wa Nyirategura Donata ntangaje ku mugaragaro kandi nanone nemeje ko uhereye ubu uyu munota wowe Nyirategura Donata uhereye aka kanya ubaye umugore w'isezerano wa Nyatanyi Theodore ndasaba Imana kugira ngo muzirikane neza aya magambo yavuzwe n'Umwami Yesu ubwo yagiraga ati icyo Imana iteranirije hamwe umuntu ntakagitandukanye nzajye muzirikana aya masezerano rero ko ari ayera ariko cyane cyane ko ari n'ayiteka nicyo Yesu yavuga ngo icyo Imana iteranirije hamwe umuntu ntakagitandukanye Imana izabibashoboze mu izina rya Yesu amen mugifatanye ibiganza mukomeze mubifatanye mura kugeza aho mbabwirira noneho ngiye gusaba Imana dupfukamye ngiye namwe dupfukamye maze dusenge Data wera uri mu ijuru Mana yacu ihoraho ndagushimira ko uyu munsi usohoje isezerano abana bawe bagiranye mu bihe bitandukanye ariko uyu munsi rikaba rishyizwe mu bikorwa ubwo wabanye nabo ubwo wabahaye kumenyana no gukundana ijuru bwaryo ndariraritse muri uyu mwanya kugira ngo rishyire ikimenyetso ku gufatanwa kwabo dore mfatanishije ibiganza byabo ndi umwana w'umuntu ariko ndaritse Imana Data umwana n'Umwuka Wera kugira ngo uhuze abana bawe ngwino ubafatanishe mu bitekerezo ubahuze ku mubiri kandi no mu by'umwuka kugira ngo bazabane bakundana ariko cyane bazabane iteka ubwo mbafatanishije ikiganza wowe ubahuze muri byose tuzemerera abantu gutandukanya uyu muryango kandi urukundo rwabo nirugeragezwa uzabahe kunesha Data mwiza mbasabiye umugisha uzabaho umugisha wo kubona ibibatunga umugisha w'urubyaro umugisha wo gukunda no gukundwa umugisha wo guhumurizwa nawe wo kugira amahoro yo mu mutima kandi kuruta byose uzabahe n'umugisha wo gukumenya nk'umwami wabo ubwo Yesu Kristo agiye kugaruka uzasange bakiri mu byizerwa uzabambike ikamba ry'ubugingo sabiye abatashye ubukwe bwabo bari hano muri rusengero ngo nabo ubahe umugisha harimo abagabo n'abagore harimo abasore n'inkumi harimo abana n'abakuze kandi abenshi muri bo bafite imiryango kandi ndahamya ntashidikanya ko imiryango y'iki gihe yibasiwe n'umwanzi harimo kudahuza amakimbirane ibibazo by'abana batumvira ababyeyi n'ibindi byinshi ndagusaba ngo uzajye ubaneshereza ubafashirize imiryango yabo nabo kuko bagukeneye batakuzi ubiyereke itorero naryo uriho umugisha kandi ubu bukwe tubushyize mu biganza byawe ngo ubuyobore kugeza bushoje ndetse ubwo twitegura kwakira n'ubundi ukomeze ubane natwe ukomeze uturindire igihugu twishyize mu bwishingizi bw'Imana ishobora byose kandi tubigusabye mu izina rya Yesu amen
Uwiteka aho umugisha Uwiteka abarinde abamurikishirize mu maso he abarebe neza kandi abaha amahoro basabiye umugisha mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera Amen. Murakoze cyane. Reka nsabe Teodo utwereke umufasha wawe. Baraba bisango mucheho ibyo byose rukwerekana uko kundesha. Kundesha hano kwanyu rukundo ruratsinze undo mu basaba ko mwaza mugafatanya gucana urumuri uko mwashingiwe n'itora Imana ibahe umugisha kandi tubifurije ibirori byiza by'umwihariko umuryango mwiza mwese Imana ibahe umugisha ibineza neza buri wese aramwenyura abavandimwe n'inshuti babifurije urugo ruhire ababyeyi barishimye Furije amahoro muzabyare muzaheke Uwiteka abarebe neza Kunesha hano kwanyu Pastor P, respect man Hari umuntu muhura kakurutira abandi akaguha umwanya kagutega amatwi yaguha urukundo ikaguha umutuzo nyamara kugenda ugasigara ubabaye hari umuntu muhuza bikaba nk'ubufindo byaba amahire mukibanira hari uwo mubana kakubera imfura wajya gusaza akagusubiza ibusore Ubuko nguko niko waje mu buzima bwanjye nyifatire n'imicurabindi
kunyura waya gacira maranga mutima yanje nibibarika ibyo nkukundira wazo kongeje urukundo maze nshira inyota ibyo ndabigukundira wameneye ibanga wari warahisha abandi ibyo ndabigukundira. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better and I love myself better. I just want you to know. You trust me better. Better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, pray for so long for you, darling. Be my forever. I pray. To you, you belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. Can you see the red? I pay your umbrella. I give you my heart. This is my vow. Mapenzi yetu utakuwa milele. Milele. Wewe utaona, utaona. Tukaba twongeye kubashimira ariko cyane cyane dushimira n'Imana. Dushimira Imana kuko yadufashije muri byinshi ariko ntitwabura gushima n'aba bana bacu. Mumfashe rero tubakire. Umwe yabaye umugabo undi yabaye umugore. Imihango yose yagiye twagiye tubasaba ari yo kwiga umubano, ari yo kujya imbere y'amategeko kugira ngo ababishinzwe barebe kuko aba bana bakwiye kubaka basanze bikwiye nta kugeza n'aho tubashyira imbere y'Imana kugira ngo Imana nayo ibafashe. Ni yo mpamvu rero aba bana bacu nabo tugombe tubashimire cyane nsaba n'umuryango kugira ngo twakire umugeni baduhekeye. None n'inshuti yanjye ndagira ngo nongere ngushimire uri intumwa nziza n'ubundi baravuga ngo wangu umutenguha atuma umuntu mukuru bagutumye uri mukuru. None ubutumwa bw'umuryango urabushoboje wicarire nk'uzimana ntibantunguye twarabahishije twarabiteguye. Ubwo kandi buriya ndi gusaba abageni bacu ko begera hano imbere. Ndi gusaba abageni ko begera hano imbere. Ndi gusaba Theo na Donata ko begera hano imbere. Sanje akorera kwashinze urugo babyishimiye baje tubagariye twabaye umunsi rero twifuza ko
Theodore Rugwiza Donata ubuyobwa mwiza w'umukozi ufatanye munsi ku munsi igihe nyabupfura kandi itangira wamateka ndabigushimye. Senyambi rero yagiye aho yororeye agiye no gushaka ibirongorano by'umwana we agiye sanga abana be baragishe aragenda abasangayo ariko uwo munsi twari tuzi ko aba yaje ariko ibintu bya by'indege cyangwa se transport murabizi ko bita toroha muri ibi bihe yantumye ati murumuna wanjye mpagararire hari batumye bamuvugira amagambo nk'umusaza Kamili w'inshuti ye ariko yavuze ati murumuna wanjye ndagutumye ugabire umuhungu wanyu Nyatanyi umubwire ko mu izina ryanjye muhaye nyana y'ishashi kandi unangabiriye n'umukazana. Iryo kari ijambo rya Semyambi Damian. Gusa ntaratanga mikoro nzi ku mwanya wa gafishi utoroshye buriya ntabwo byoroshye ariko nagira ngo mbabwire yewe umuhungu wacu ndamushimye cyane azi kwitegereza umuryango waduhekeye ntabwo byantunguye harimo abantu twabanye mu itorero barimo Ngoboka barimo Ntagwabira mwabonye ikintu cyanshimishije abantu twabanye neza ntabahe mu kiwundi tukamugeze tugeze mu byiza byo gutanga abageni n'inka manitse ukuboko nshimira Imana Ngoboka ndagushimira uburyo wambaniye ntabwo wigeze umpemukira barakugemuriraga impamba bakuzaniye mu muryango tukayisangira n'abandi ndabwirana Ntagwabira ni ukuri ndashima rero muryango wanjye muryango wa Semyambi dukomeze dutyo kandi namwe nkabonye ko dufite abakobwa beza haje ba nyirasenge n'abandi ni ukuri tuzakomeze dusobeke Imana izabidufashemo ndabashimiye Ataha avumera harimo n'ijambo ry'uko umugore nawe yakira umugabo utashye mu rukundo akamwakira amuruhura atamubwiye inabi amubakira igihe hari itara ahari urumuri urumuri rutsinda umwijima muri biriya batubwiye abivuze urugo rwanyu rero ruzahora rero rumurikiwe ari urumuri rwakira buri wese uje uzaza mu rugo rwanyu mujye mumubonamo ishusho y'Imana kugira ngo urugo rwanyu rubemo biturwemo n'Imana nzabasabira kugira ngo mukomere ku Mana urugo rwanyu mwemerwemo n'Imana mwakira abantu mudatoranije mwakira abantu mwabonamo ishusho y'Imana umugore w'umubyeyi mu rugo w'umutima w'urugo wakira uje mu rugo wese n'umugabo kandi uvumera n'abana muhaho Imana izabaha mukabakirana urukundo mubarera muberekeza kugira ngo nabo bamenye Imana.
mwana iba umugisha bidashira iyo nzagukunda ibihe bidashira bashye kone kari muri Canada ariko ari message rampaye mbere na mbere yambiye ngo famiye nyatanyi ngo ayihaye inyana yishashe ariko ari na message hari message yanyandikiye ambira ko nyivuga nje kwivuga kwire yanditse ngo Donata umubwire ko yagize ubutwari akaba umwana mwiza w'imico myiza akiyubaha akubaha n'abandi akaba intangarugero mwifurije urugo rwiza hanyuma uzabwire Theo ko Donata iby'ibanze ntacyo yabuze ariko ikiruta byose atigeze ababara rero azamurinde kubabara uti nzabasura nubwo kuza ngukwe bitakunze kubera impamvu zo muri iyi minsi ubundi urugo ruhire kandi mushimire abatashye ubukwe ati mwakoze cyane muri umuryango mwiza merci bisomye nkuko yabimbwiye mwakoze narakoze cyane to mwihoreze ma mwihoreze na oya nta kibazo eh tutekereze ko hari uko tubifata mwihoreze muhendahenda nibishaka bimara isaha n'igice ntacyo bintwaye gyewe ninde byagira icyo bitwara se tunejejwe nuko yumvise amagambo meza ya musaza we ubuzima ndabufite mufite barakoze pe imana izagufashe mu rugendo ugira eh bwa gutwari bwawe turabuzi agira ubutwari pe kandi bitari bya bindi by'abantu bari hano ngo wenda barimo barashaka ndashaka kubwira Theodore ni intwari madame wawe mu rwego natwe rero rwo kumwubakira Donato guhaye ishashi natwe turayifite turayiguhaye kandi ukomere kugira ngo ubane nabo igihe cyose bakugisha inama ubagira inama ubereke inzira nziza twese hamwe kuko twaje twatashye ubukwe tugukurikiye umugambi wose dufite n'umwe wo kubifuriza amahoro ariko amahoro ya muntu ntacyo avuze ahubwo amahoro tuyasabira turanyuza kuri wowe kugira ngo bahe umugisha n'amahoro mu rugo rwawe Imana ishobora byose iduhe twese umugisha abagenda bagenda amahoro abasigara amahoro abaduhurije aha ngaha amahoro abusurizweho amen iyo nzagukunda ibihe bidashira
ndumva nta nta byinshi uretse gushima ko buriya gushima bihoraho kandi gushima ni umuco nyarwanda umuco mwiza iyo umuntu agushimiye iyo umuntu agukora ikintu cyiza uramushimira rero nanjye ndabashimiye buriya rero babaye umuntu Murillo, yo vuze n'iyo Donata na yo. Guhera ubu kugeza n'iteka ryose, uwiteka jyabana namwe. Turabifuriza urugo ruhire, muzabyare muheke. Guhera ubu kugeza n'iteka ryose, uwiteka jyabana namwe. Beka Begu kunu maise moneza Muyemeza kushingu urugo Urugo burya Dukundwa ni muwiteka Nije chatunye Muri edeni Uwiteka vokati